Cyarwa kuri ADEPR Cyarwa? Eh. Cyarwa ndahabona hano. Paruwasi ya Suma. Umanuka hano, umanuka izatumba. Yego. Usa nk'ugana mu Irango. Yego. Niho usengera? Niho nsengera. Hano nigeze kumva abantu bavuga ngo barasenga cyane, umuntu bakamusengera agakizwa, akakira ngo Umwami Yesu n'agakizwa, ngo agakizwa nyine, ibyaha bikamuhanagurwa neza koko. Se nanjye sinzahagana njye gusengera nda? Ya bakunzi ba Tasi TV Show, banze kubasuhuza hose. Ubu tuvugana, ubu natembereye, nagiye ngeze iyo bita mu murenge wa Kasi ho mu karere, mu murenge wa Kasi ho mu karere ka Gisagara. Ubu ngire ngo karitsiye murazibona, sinzi nimba bamwe muhazi. Ndi kumwe n'umutipe wanjye w'umunyamakuru. Ubu ngubu hari umumeri wanumijeho, gusa sinzi ikintu yanshakiraga, ariko byabaye ngombwa ko simbukira mu murenge wa Kasi ngo njye kumva ikintu ari kunshakira. Ubu rero tuvugana, ubu niho nicaye, ubu ntahageze, twabonanye, ariko mu by'ukuri rwose sindamenya ngo arashakira iki. Mwe mwaba muri mwaketse ikintu yaba arashakira? Ya, okay, ntacyo. Ubwo reka tumuhe umwanya, noneho ngende nakumva uno mumere w'umurenge wa Kasi ikintu yaba yaranumirijeho kabisa. Nkarinda gufata umwanya wanjye nkava i Kigali, nkamanuka mu cyaro, nkamanuka n'umunyamakuru. Reka tumuhe umwanya twumve ikintu yadutumirijeho. Nyine nagutumijeho ngusange mu cyaro tuganire, mbwira amakuru yawe. Ese icya mbere nakubaza, urakijijwe? Cyane rwose. Nta n'umuntu ukijijwe nkanjye. Ibikorwa ukora nyine ubigendamo neza, ubaha Imana nyine ko bisanzwe? Ndagerageza hafi aho ngaho. Ahubwo ngewe naje nitabiriye hano mu cyaro kugira ngo numve ubwo butumwa ushaka kungezaho, aho sinzi impamvu mbajije ngo ndakijijwe. Nyine nuko mbona muri iki gihe hasigaye haradutse iby'ubusambanyi, buhehesi, ibyo bintu byose nawe ujya ubigenderamo? Oya, ibyo gitsina nabibona n'umwanya, kuko akenshi na kenshi ngewe nibereye mu iyo ntari mu tumurimba, nibereye mu bintu by'indirimbo nyine, ibintu bigiye bitandukanye. Inshuti yanjye, ntugire ngo ni ukugucira urubanza, sibyo? Nanjye nararyamye, umutima urankomanga, numva nifuje guhura nawe. Nta kindi Imana rero yantumye, ni ibyo ngibyo nakubwiye. Hinduka uve mu byo urimo, ukizwe, kuko niyo yonyine igufiteho ubushobozi, sibyo? Yego, niyo yonyine igufiteho ubushobozi, niyo yonyine yakugeza ku ntera wumva wifuza. Nuko urabyumva ute? Aha ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu Imana yari yakuntumyeho koko. Erega Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data atabanje kumucaho, sibyo? Ubwo rero ibyo wakwikora byose, jya umenya ko Hanyuma se, gusa njye ntabwo nabashije gusobanukirwa neza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ubwo ngubwo rero nureka ibyo ukora, ukava mu ngeso mbi, ugakurikira iby'Imana ishaka, ukava mu busambanyi, ukava mu businzi, ukava mu buhehesi, ukareka kwiba, nawe Imana izakugirira neza. Uzajijuka nk'uko mbikubwiye nyine. Okay, gusa hafi aho ikintu mbashije kumvamo, ubusinzi bwo mbwiyiziho. Ebwe ugomba kubureka. Wenda n'ubuhehesi bwo birazwi na madamu, hari n'ukuntu njya mucyuriraho n'ibindi bigabo, uri kumva nako n'ibindi bidamu, ariko ntabwo ndumva ntabashije kunyurwa muri jyewe, kuko urantunguye pe. Nukomeza kugenda wumva ijambo ry'Imana uko bisanzwe, uzahinduka. Umuntu we ntabwo yakwihindura ngo abishobore, ariko Imana yo uko ifite imbaraga irahindura bigakunda. Ariko ubanza uri umunyamashanyarazi ukomeye cyane. Yego, uko mbishoboye ndabikora. Urasenga cyane? Ukunda gusengera hehe? Nkunda gusengera hariya Icyarwa. Icyarwa kuri ADEPR Cyarwa? Cyarwa ndahabona hano. Paruwasi ya Suma. Umanuka hano, umanuka izatumba. Yego. Usa nk'ugana mu Irango. Yego. Niho usengera? Niho nsengera. Hano nigeze kumva abantu bavuga ngo barasenga cyane, umuntu bakamusengera agakizwa, akakira ngo Umwami Yesu n'agakizwa, ngo agakizwa nyine, ibyaha bikamuhanagurwa neza koko. Se Nanjye sinzahagana njye gusengera da. Aho wasengera hose Imana yakumva, n'ahangaha twicaye ubu iri kutwumva. Yego. Erega buriya nanjye icyo nabonye cy'umuntu aho aba ari kugenda hose, Imana agendana nayo. Gukizwa ni mu mutima, sibyo? Okay. Rero nshuti yanjye, nta kindi narenzaho, ubutumwa bwanjye bwa rugo: hinduka mu izina rya Yesu. Amen. Iteka Mana ikomeye, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ko waturinze Mana, tugushimiye ubwitabire Mana umuvandimwe yagize, akivuna akava mu mujyi wa Kigali Mana, akaza mu majyepfo, akaba yaje tukaba twaganiriye. Gushimiye kandi ko ijambo namubwiye yaryumvise, akaryumvana n'umutima we wose. Uwiteka Mana rero, umugisha kubw'ubwitange yagize. None Mana rero, ubwo bagiye gusubira inyuma nyine bajya muri Kigali, Mana ubarinde impanuka zo mu muhanda, ubarinde imyuka mibi mu izina rya Yesu, wirukaneho Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Mana ubafashe bagere amahoro. Mana rero kandi nibamara no kugerayo, iri jambo ramwigisha agiye yamaryibuka, Mana rizamuhindure mu izina rya Yesu. Mana uhe umugisha na kameramani, ni mu izina rya Yesu dusabye twizeye, amen. Amina.